Reka dutangire n'isengesho mbere yuko twinjira mu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Mana Data nyir'ijuru, tugushize hejuru tuvuga ineza n'imbabazi n'ubuntu bwawe, urukundo rwawe udahwema kutugaragariza nubwo rimwe na rimwe tutaba tubikwiriye. Reka tugushimire kuko uri Imana ikomeye, uri Imana idukunda, uri Imana ihebuje, uri Imana ikiranuka. Muri nzara avuga ngo uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama uje utubwira. Reka tugushimire ku mwanya mwiza nk'uyu nguyu tugiye kuganira n'ijambo ryawe Mana. Turasaba kugira ngo imbaraga z'umwuka w'Imana zimanuke zidukoreshe kugira ngo ijambo tugiye kuvuga ribashe kugera ku bantu benshi bari ahantu hirya no hino hatandukanye, kandi rize rifite gukiza, rize rifite komora ibisebe, rize rifite kuvura, kuko ijambo ryawe ari umuti, ijambo ryawe riromora, ijambo ryawe rirakiza. Turasenze muri uyu mwanya kugira ngo umwuka w'Imana dushoboze, ndetse ashoboze n'abagiye kuryumva bari hirya no hino. Ndagushimira kuko uri Imana, reka byose bikorwe ku bw'icyubahiro cyawe. Urakoze Data kuko ubyumvise kandi ukaba ubikoze ku bwa Yesu Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka turambure zabira zacu dusome ijambo ry'Imana hano mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana, igice cya 14, turasoma umurongo waho wa 27. Nifuje ko tuza kuganira ku ijambo rivuga ngo ni gute umuntu ashobora gukomeza kugumana amahoro ya Kristo muri iyi si y'ibibazo, muri iyi si yuzuye ibibazo. Ni gute ushobora gukomeza kugumana amahoro ya Kristo muri iyi si irimo indwara, muri iyi si irimo intambara, muri iyi si irimo amakuba mu buryo butandukanye? Reka dusome ijambo ry'Imana kuko tubivuze, igice cya 14, ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana, umurongo wa 27. Haravuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha kuko ab'isi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Amen. Reka twongere dusubiremo. Mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha kuko ab'isi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Amen. Aya magambo dusomye ni amagambo Yesu yavuze ubwo yasezeraga ku bigisha be. Iyo usomye n'umutwe w'amagambo haruguru haravuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. Ni amagambo yo gusezera. Yabanye n'abigishwa be igihe kirekire, imyaka igera kuri 3. Muri imyaka 3 nibwo yakoze imirimo n'ibitangaza byose tugenda tubona ari kumwe n'abigishwa be umunsi ku munsi. Ahangaha ajya kubasezera, ashaka kubasezera muri aya magambo avuga ngo mbasigiye amahoro. Umuntu yakwibaza cyangwa se watekereza ukibaza ngo se kuki Yesu yatekerezaga gusigira abigishwa be amahoro? Kandi sintekereza ko abigishwa be aricyo kibazo bari bafite cyo kutagira amahoro, cyangwa se aribwo bukene bari bafite bw'amahoro. Iyo ubirebye neza usanga Petero aramubajije, aramubaza ngo se ko twasize byose tukagukurikira tuzagororerwa iki? Ingororano yacu ni iyihe? Yesu yaramusubije aramubwira ngo mwe mwasize byose mukankurikira, arababwira ngo kuby'ubugingo muzabona inshuro 100. Bikigeretse kuri ibyo muzabona ubugingo buraho iteka ryose. Urumva ko muri bo barimo bari batekereza iby'ubuzima, batekereza ngo se Yesu niki twamukuraho, Yesu niki yadusigira, Yesu niki twamusaba. Kibyo natwe rimwe na rimwe tugenda dutekereza umunsi ku wundi. Taha abigisha ba Yesu bari batandukaniye natwe, nubwo turi mu bihe bitandukanye, ariko
bari abantu nkatwe kandi natwe turi abantu nkabo. Yesu kubera ko yari azi isi neza ntiyarindaga kuyibwibwa, aza gusanga kubasigira ibyo imitima yabo yibwira, ibyo imitima yabo yifuza ntacyo bizabamarira, kuko ari umubyeyi kandi ari umunyembabazi. Aza gusanga ikizagira icyo kibamarira nubwo bo bumvaga atari cyo bifuza, atari cyo bakeneye, ari aya mahoro dusomye aha ku murongo wa 27. Yavuze ngo amahoro yanjye ndayabahaye, kandi ngo simbaha nk'uko isi itanga. Haleluya. Tuzi neza uburyo isi zitanga. Umuntu ashobora kukugirira neza none ejo akakugirira nabi. Uyu munsi umuntu yagufasha ejo ntagufashe. Ariko Yesu we icyo yakoze yari akizi neza, yaje gusanga nta kindi kizabafasha mu buzima bwabo bazamara kuri iyi si, ikizagira icyo kibamarira ari uko bazaba bafite aya mahoro ya Kristo. Aravuga ngo imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Iyi si irimo ibintu byinshi biteye ubwoba. Harimo indwara, harimo ubukene, harimo inzara, harimo intambara, harimo ibyorezo. Ibiteye ubwoba ni byinshi. Rero nta kindi gishobora kutumara ubwoba muri iyi si nuko tuba dufite amahoro ya Kristo mu mitima yacu. Rero kugira ngo umuntu akomezanye n'aya mahoro ya Kristo mu mitima yacu muri iyi si irimo ibibazo, imeze nka kujya kw'inyanja, rimwe na rimwe irihinduriza. Abantu babaye ku nyanja barabizi, hari igihe inyanja iza yihinduriza hakazamo imiraba, abantu bakabona ubuzima burarangiye. N'iyi si niko imeze. Ushobora guca wumva umerewe neza, ibintu bibona birimo bigenda neza, ariko bwaje kwira n'umugoroba ukabona ibintu birahindutse. Rimwe na rimwe ugatekereza ko birangiye. Rero nta kindi cyadufasha kugira ngo dukomezanye n'aya mahoro ya Kristo. Icyambere nabishize mu bintu 4, ariko ushobora kongeraho n'ibindi birengaho. Icyambere ni ukudatakaza ubusabane bwawe n'Imana. Iyo umuntu adatakaza cyangwa se adakomeza kugirana ubusabane bwe n'Imana, ibyo bitanga amahoro yo mu mutima. Kandi dusanga ubushuti bwose aho buva bukagera bwubakira ku busabane. Ikiza kigaragaza ko umuntu ari inshuti yawe cyangwa ubushuti bwo hagati y'umuntu n'undi ni ubusabane bagirana. Natwe iyo dushaka gukomezanya n'aya mahoro ya Kristo, ni ukwirinda gutakaza ubusabane bwacu n'Imana. Icya kabiri ni ugushira ibyiringiro byawe ku Mana. Gushira ibyiringiro byawe ku Mana. Iri jambo rirakomeye. Muri Zaburi ya mbere igice cyaho uhereye ku murongo waho wa mbere havuga umunyamahirwe. Uyu mwanditsi yaravuze ngo hahirwa umuntu mudakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ngo ahubwo ku manywa na nijoro ngo agahora yibwira amagambo y'Imana. Guhora utekereza, guhora wibwira kugira neza kw'Imana. Muri Zaburi akavuga ngo uwo ntaza yita no ku mwaka amapfa yacanyemo, uwo muntu aba afite amahoro. Rero
rero gufata ibyiringiro byacu tukabishyira ku Mana, ugasanga iteka duhora twiringiye Imana uko ibihe byaba bimeze kose. Ibyo bidufasha guhorana aya mahoro Kristo atanga. Icya gatatu ni ukwitoza kuba mu buzima bwo gusenga, gusoma ijambo ry'Imana ndetse no kwiga. Kuko mu gusenga, iyo turimo dusenga tuba turimo dusabana n'Imana. Nibwo twumva Imana, nibwo twumva turimo dusubizwamo intege mu gihe twari twacitse intege twananiwe. Nicyo gihe twumva Imana irimo ivugana natwe. Ni igihe dusenga, ni igihe dusoma ijambo ry'Imana cyangwa se turimo twiga ijambo ry'Imana. Rero umukristo wese agomba kwitoza kuba mu buzima bwo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Ibyo bituma tudatakaza aya mahoro Yesu yadusigiye. Icya kane ni ukuba mu buzima bwo kwizera. Kuba mu buzima bwo kwizera. Mu Baheburayo, umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo ntibishoboka yuko umuntu utizera ashobora kunezeza Imana. Bivuga ngo ntitwanezeza Imana mu gihe twaba tutayizera. Ntaco twakorera Imana, ntaco twashiramo imbaraga kugira ngo tubashe kureshya Imana, usibye mutima wizera wonyine niwe uzubasha kureshya Imana. Nk'abakristo rero tugomba kubaho mu buzima bwo kwizera. Muri ya rwandiko rw'Abaheburayo igice cyaho cya 11 bagerageje kwandika kwizera, bavuga kwizera icyo ari cyo. Iyo dusomye biri ijambo ry'Imana ho haravuga ngo kwizera ngo ni ukwemera yuko umaze guhabwa izo wiringiye kuzabona. Mu yandi magambo, ntabyo ufite ariko ukabyemera ko ubifite kandi ugatangira kubaho mu buzima busa naho ubifite. Biri ijambo ry'Imana katubwira ngo abo bose bapfuye bacizeye ntibarabasha guhabwa ibyasezeranijwe, ngo baracyaturindiriye. Ni ukuvuga ngo ab'Imana yemera intwari zanesheje isi ni abantu babasha kuba kuri isi bafite uku kwizera. Natwe rero nawe urasabwa kugira uku kwizera. Kuko kwizera kugira amaso yo kwizera azabona Imana, azarenga imisozi y'ibibazo, akarenga imisozi y'indwara, akarenga imisozi y'intambara, akarenga iby'isi irimo itwereka, akabona umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Bivuga ngo umuntu ufite amaso yo kwizera aje abona ibyo abandi batabona, aba afite amatwi yumva ibitandukanye n'iby'isi irimo ivuga, n'iby'isi irimo yerekana, n'iby'isi irimo igaragaza, bityo bigatuma umutima we ukomera. Bene data, nshuti z'umusaraba, mureke dutunge uku kwizera, nibwo tuzabasha kugendera muri aya mahoro Yesu yadusigiye. Birashoboka ko ushobora kubaho muri ubu buzima nubwo Kristo yadusigiye amahoro, ariko ukaba muri ubu buzima uri kure n'aya mahoro Kristo yadusigiye. Ikigaragara ni uko hari ibindi byinshi abantu batekereza ko bishobora kubaha amahoro. Icyo ni ikinyoma cya Satani. Rimwe na rimwe arakubwira ngo ubashije kugera kuri uru rugero, ubashije kugira ibyo ubona, ibyo bishobora gutuma ugira aya mahoro. Ariko hari umuririmbyi korasi bazarimba bakavuga ngo ngaya amahoro meza atangwa na Yesu. Bakavuga ngo ubutunzi bwinshi ntibwaguha amahoro, kandi ni koko ubutunzi ntibushobora kuduha amahoro. Imiryango myiza ntishobora kuduha amahoro. Kugira igihugu cyiza ntigishobora kuduha amahoro. Kimwe gusa gishobora kuguha amahoro ni ukwemerera Kristo akaza akaba mu mutima wawe, akayobora ubugingo bwawe, akayobora ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe bukaba bwubakiye kuri Kristo. Nicyo cyonyine gusa gishobora kuduha amahoro. Naho ibindi byose ni ikinyoma, nta kuri kubirimo, kuko amahoro y'iyi si ntayo.
nta handi dushobora kubonera amahoro usibye kwemerera uyu mwami Yesu akaza akaba mu mitima yacu, tukemerera Kristo akayobora ubugingo bwacu, tugasigara dukora ibyo Kristo ashaka, tugasigara tubaho mu buzima bwo kunezeza Imana. Pawulo arabivuga neza, aravuga ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge. Nta mukristo ushobora kubaho mu buzima bwo kwigenga ngo yongere anezeze Imana, ngo yongere ngo anezeze Imana. Kugira ngo unezeze Imana rero ni ukwiyanga, ni ukutirebaho, ni ukubaho mu buzima bw'ubugaragu. Kandi umugaragu iteka abaho mu buzima bwo gushaka kunezeza shebuja. Ibyishimo by'umugaragu ni uko aba yanejeje shebuja. Natwe rero ibyishimo byacu ni ukubaho mu buzima bwo kunezeza Imana. Icyo mbifuriza kandi mbasaba ni uko twese twakwitoza kuba mu buzima bwo kunezeza Imana. Nibwo tuzabasha gutunga aya mahoro, amahoro atangwa na Kristo. Ni amahoro atuma tugira ibitekerezo bizima, atuma ubuzima bwacu bugira agaciro, atuma ubuzima bwacu bugira icyerekezo, atuma dukora ibyo Imana ishaka. Reka dusoze twongera kubashimira mwese kuba mwaduteze amatwi kubwira ijambo. Fata umwanya utekereze, niba ufite aya mahoro ya Kristo kandi usanga utayafite, imiryango iruguruye, ijwi ry'Imana ririmo rirahamagara, ririmo rirakomanga, rikubwira ngo niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima, umukingurire, umwemerere yinjire mu mutima wawe, nawe araguhaye amahoro. Reka dusenge. Mana, twongeye kugushimira kuko uri Imana, ukomeje kubana natwe kandi ukomeje gufasha no gushigikira abera bawe Mana. Mu bibazo bitandukanye tugenda tunyuramo, ibyo byose urabizi. Icyo ukeneye ni uko twongera kandi kuzamura ibyiringiro byacu, tukikomereza kuri wowe, tukabishira kuri wowe Mwana. Data, udushoboze kudakurikiza imigambi y'ababi, udushoboze kutumva inama z'abakobanyi, ahubwo duhore twibwira amategeko yawe ku manywa na nijoro. Ibyo nibyo bizadushoboza muri uru rugendo dufite rwo kujya mu ijuru. Iyi si irimo ibibazo byinshi bitandukanye. Umuririmbyi yaravuze ngo wihariho ibingoye hirya no hino, nta nzira ngo uzanumva ijwi. Reka buri wese ahari Mwami yumva ijwi ryawe, ijwi ry'ihumure, ijwi ridusubiza mu imbaraga, ridusubiza mu ibyiringiro. Kuko muri byavuze ngo dufite ibyiringiro, ibyiringiro bifite ubugingo, dufite umugabane mu ijuru. Reka buri wese Mwami atahura iryo banga, kuko abera dufite umugabane mu ijuru. Ugize neza Data kuko uri Imana imwe, uva gusenga kwacu. Urakoze Data kuko ubyumvise kandi ukaba ubikoze ku bwa Yesu Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.